Baraka zivane zimuherekeza ngo impamvu twagurutse urayihangarira umwaka warabagoye kugeza ku rwego hari umwari ku mwanya wa kane ufata umwanya wa mbere kurongera mu bashita gusa ku mwanya wa gatatu habura jure ebyiri za nyuma umwari ku mwanya wa gatatu n'iki muraperi kuga motivation gisumbuye ubekwa kibazo kuko turi gushaka amatose ya mbere hano ya Filipo wewe zose rikaba ko batubwiraga ko tubishoboye kandi badufitiye icyizere icyo kintu cya mbere cyabasha kutuma n'abakinnyi rero bagenda batuyumva ko abari baracitse imbaraga nabo bagenda bagaruka gake gake kugenda tubagarura turakomeza gutyo twese dusanga dushize hamwe imbaraga zose uranyihangarira uri umukinnyi mukuru ariko havugwa byinshi hano hanze ahangaha abanyarwanda ntabwo bashoboye urwo rwo gukomfirima twe igikombe cya kane n'ibikurikiranya uyu mwaka utaruzura kuko harimo abanyamahanga batanu mesaje mugirira abashidikanya ku bushobozi bwo bakiri abanyarwanda ni wuyu njyewe ikintu nabwira abo bantu bakora bakiri abanyarwanda ntabwo bashoboye ikintu nababwira ni kimwe abanyarwanda bafite impano ikomeye ahubwo ntabwo babaha icyizere icyo kintu cyane umwana w'umunyarwanda uburyo ategurwa bishaka kumufasha gukompeta ku rwego rw'ishuri cyane niba udashoboka ibyo ngibyo cyane ikintu cya mbere kiba kibura ni icyizere kuko usanga bavuga abanyamahanga nibo bashoboye ariko akenshi usanga muri shampiyona abanyamahanga baba bashoboye ari bake cyane kurusha abana b'abanyarwanda bivuze ko icyo muri APR murusha andi makipe ni icyizere ni icyizere natari abana b'abanyarwanda bafite wenda tugana ku musozo Ombarenga Fitina hajya avuga ko muri APR rimwe na rimwe mu kugana amakuru ko abanyamahanga kugaha uruhande rw'umukinnyi APR izanyemo abanyamahanga ari cyo byabafasha umwami no kuzamura kurangiza ku buryo bw'isuku kuri njyewe nk'uko mbibona ku giti cyanjye mbona kuri njye ntacyo byafasha ikintu byafasha na kimwe kuko abana b'abanyarwanda njye mbona bashoboye ikintu kiba kibura ni icyizere nta kintu njye byanyungura mu mikinire kurushaho kuko n'abandi gukina n'abantu tuziranye n'abantu bumvikana n'ururimi rufite devoir iremereye cyangwa umukoro ukomeye nibyo bikomeye murabitwara hano mu rwanda ariko ku ruhande mpuzamahanga ntabwo rizitaza ryatangira kugenda neza mubo ntabura iki icyo kizere cyo kiraza gukora gutyo bagana aho mwitwarire nibyo umutoza yari amaze ijya atuganiriza ko nidutwara shampiyona tugomba kwiga n'uburyo muri shampiyona zirenga tuzitwara kandi ibyo azatwigisha ndabizi ko tuzabishyira mu murongo neza tukabasha kurenga neza aho twageraga tukaharenga tukagera ahantu hashimishije ni iki wavuga kuri Ben Musa utatangiye cyane nk'umutoza mukuru uko wabanje agiye agiye umwana amaranye n'imyaka myinshi umwe atwara ibikombe ariko Ben Musa ni muntu ki kateze ni gihe navuga kuri Ben Musa yari umutoza wa kabiri ni ariko ni umutoza w'icyizere gishoboka abakinnyi biwe icyo kintu atandukanyeho wenda n'umutoza uruhare imbere abaha icyizere abakinnyi bose icyo kintu njye navuga ko akanabaha n'ubwisanzure mu gakino ko mushaka nisanzure nta kibakanga kuko ibikombe byinshi ariko buri gikombe abari andi mateka yongereye ku buzima bw'umuntu ninde utura kino gikombe by'umwihariko niwe mukinnyi wagushimishije kurusha indi yose muri uyu mwaka w'umukino by'umwihariko igikombe ndagitura umuryango wanjye n'abakunzi ba pere muri rusange umukino ntabwo wagushimishije uyu mukino dusinze ko uyu mukino nawo ni finale wari finale iyo tumutse ko byari kuri ibindi bintu ntabwo nishimishije kuko tubasha kuyibaramo neza ari yo dukoresha ntabwo nakorerwa no kubashije ku muvandimwe wawe witwa Yunusu ni umwana utwaye cyane muri iyi minsi no mu gusoza shampiyona
nibwira ko warebye umupira wese n'amakosa yagaragaye mu mutima wa defense y'ikipe ya ADF n'umuntu wabonye gute ese iki mwamuganije kugira ngo yite yadapfa byihuse kuko twabonye uyu munsi utandukanye cyangwa wagize ikintu gito mati byari bigoye cyane gufata icyemezo ariko nk'umutoza yabanje kumuganiriza amwereka ko amwizeye aramubwira we ugenda ukore ibyo ushoboye ntagire icyo witwaho gutya na gutya icyo kintu navuga ko cyabashije kudufasha natwe tukaba tumuganiriza tubwira ko abishoboye nubwo yarabihanze ashobora gupfuva rero akazabanzamo ihoraho ufite finali ya Rayon Sports ya FIS Cup muri weekend itaha mugiye kwitegura gute yifuza iki kuri mwebwe abayobozi barabasaba iki Ariko abayobozi cyo badasaba n'igikorwa nta kintu basaba kandi natwe n'icyo dushaka